Ibisakuzo ubundi ni umukino ukinwa n'abantu babiri, umwe atangira ati "Sakwe sakwe", undi nawe akamusubiza ngo "Soma". Igihe uwavuze "Soma" yumva atakizi, ashobora kubwira uwamusakuje ati "Ngicyo", cyangwa se uwasakuje yabona uwasakuje kimunaniye, nawe akamubwira ati "Kimpe". Ibi bisakuzo rero, ngibi ibisakuzo 100 bikunze gukoreshwa cyane mu Banyarwanda ndetse no mu mashuri. Icya mbere ni "Nagutera icyambuka amazi kitagira amaguru", bakakica bagira bati "Ijwi". Nagutera icyo utazi utabonye, ubusaso na nyoko. Nagutera icyambuka amazi kitagira amaguru, ijwi. Nagutera icyo utazi utabonye, ubuto bwa so na nyoko. Hagarara hakurya mpagarare hakurya, turata beza, amenyo. Hakurya ni umukoki, hakuno ni umukoki, ikibuno. Mpagaze mu ishyamba rimpa umwezi, ibarizo. Ngeze mu ishyamba rirahungabana, inzara y'umusore. Nziza umwenda asakara, icyobo. Nyiramakangaza ngo mutahe, imbeho ku rugi. Inka yanjye nyikama igaramye, umuvure. Twavamo umwe ntitwarya, ishyiga ry'inyuma. Mpagaze mu mpinga mpenera bepfo, umubagazi. Mutamira abyina mu gatabire, imbwa mu masinde. Uwagaca yaba ari umugabo, ni kabuza umuryi kurya cyangwa se kubuza umuryi kurya. Ngeze mu rutoki abasirikare baramfata, ibishokoro. Mubise urushyi rurumira, ibara ry'inka. Hakurya urwererane, hakuno urwererane, ururabo rw'amashaza. Abakobwa banjye barara bahagaze bwacya bakaryama, imyugariro. Hakurya mu bihuku, ibizu bitagira abantu, cyangwa se hakurya mu gihuku, ikizu kitagira abantu. Mutumbajuru wa Rujugira, umwumba w'insina. Nahuye na cyamatimbatimba cya maguru umunani kigiye kugura umunyu kwa 50, igitagangurirwa. Sogokuru aryoha aboze, umuneke. Ruganzu araguye n'ingabo ze, igitoki. Karavugira ibumpanika, ingasire. Ayi napfa nakira simbizi, akanyoni karitse ku nzira. Umusirikare ku rugamba cyangwa se umukecuru ushaje. Inka yanjye nyizirika ku nzira, uyinyuzeho wese akayishitura, urutoryi. Rukara aratema umuvumba, urwembe mu musatsi. Rukara rw'umwami yicara abagabo batatu, inkono. Farazi yaceza yicaye, akanyuguruzo. Abakobwa banjye bikwije impundu bose, imirizo y'imbeba. Ngize ibyo bitoki byasobe nsaba inyama, ibibabi by'ibibonobono. Mpiritse indobo ikwira isi yose, amagambo yo ku rurembo. Mpagaze mu gahinga nyarira bepfo, imvura. Icyo nsasira ntikiryame, ikawa, cyangwa se abana banjye ndabasasira ariko ntibaryama. Ncukuye urwina sinatara, igihandure. Nagutera rukanwa iganira n'abantu, telefone. Havuyemo umwe ntitwabimenya, ubwatsi busakaye inzu. Ncukuye urwina sinatara, igihandure. Abana b'umwami bicaye ku ntebe imwe, intoki ku biganza cyangwa se intoki z'ikiganza. Kundora ndaguha, imyenge y'inzu. Sakuza n'uwo muri kumwe, ururimi rwawe. Ndi kagufi nahina so, icyanzu. Akakariza so, akanyarira-jisho. Ratembashyashya, amazi ku iteke. Abakobwa banjye banagana amajosi, urugoyi rw'ibishyimbo. Hari agati utakurira, umunyereri. Hakurya du, hakuno du, ibiradiyo biteganye. Kamanutse kibarangura no hasi, kati nkaba nzasubirayo ndakambura data, akababi k'umuvumu. Zenguruka duhure, umukandara. Nicaye iwacu muri kirisi, izuba. So na nyoko bapfaga iki? Akayozi ko mu rubibi. Iyo umugabo ageze mu rutoki abanza iki? Ivugirizo. Iyo umugore ageze mu rutoki abanza iki? Inyamunyo. Iki gikunda iki? Iyunguruzo. Ariya mabuye ya rubarabara wayabara ukayarangiza? Inyenyeri. Jya mu bajiji utari umujiji, umugina mu rufunzo. Mpagaze inaha ndasa kwa Myasiri Burundi, umurabyo. Dore aho hasi arenga n'ibikote, ikivumvuri. Inka yanjye yimira mu kinono ikabyarira mu ihembe, igitoki. Gakore bakwice, agakono k'inzara. Nagutera ntakwiteguye, gusitara. Ngiye mu rutoki nsimbuka abapfumu bapfuye, imitumba. Niki cyatanze umuzungu kwambara karuvate? Ikiyoni. Ngiye i Kigali ndi umusenzi ngaruka ndi umuzungu, igitoki cya kamara. Dombidori, intore mu rwabya. Dore abakobwa berekana amabere, amapapayi. Mira isupu nkasiga inyama, ibikongorwa by'ibisheke. Ngiye guhamba so agaruka nkurikiye ivu, cyangwa se ngiye guhamba sogokuru agaruka nkurikiye ivu. Ko twagendanye wambwiye iki? Igicucucucu. Njya nkurye urusenda. Ishime nyoko aratwite urwina. Nikoreye isi ntengata ijuru, inzara n'inyota. Dore Mukara yateye ku irembo amase. Mama arusha nyoko kwambarira ubukwe ikigori. Akari inyuma ya Ndiza urakazi, ni akanyana mu nda ya nyina. Intara za Nyirabangana zingana zose, isi n'ijuru. Mu nzu gasigara hanze agatsinsino. Mvuye aha ntiminopfu ndinda ngera aho nshaka. Isakamburira ry'inzu. Umwana wanjye yirirwa agenda akarara agenda umugezi. Biteganya bitazahura inkombe z'uruzi. Nagutera akazibaziba ka ntibazirikana rubanda bashishwa nabi, gusaba uwo wimye. Inka yanjye nyikama igenda uruyuzi. Tutwangushye tujye kuvoma iriba ridakama, ishuri. Abambari b'irurinda bambarira inzogera ikuzimu, ubunyobwa. Mpinga mu gahinga nkasarura mu gapfunsi, umusatsi. Inyana y'ishyanga iratema ishyamba, agahinda k'umutima. Icwende ryanjye iyo riba rugufi mba ngukoreyemo ukwezi. Mfite inka yanjye nyiragira ku manga ntitembe, amatwi. Nyirandarindari inda mu ruhara. Abasore b'i Gisaka barasa n'abakiri bato, isusa. Akababaje umugabo kamurenza impinga, ifaranga. Zisa zitagira isano, inkoko n'inkware. Ni iki cyatanze umuzungu kwicara mu ifuteyi, imbaragasa? Umuzungu atwara imodoka umusatsi uri hanze, ikigori. Nteye agapira kagera i Roma, ibaruwa. Mugura ijana arajajaba ijanjagiro, umukondo w'inyana. Imana y'i Burundi irashoka ntitahe, agahinda k'inkumi. Inka yanjye irishiriza mu mishito igataha mu mishito, ururimi. Inkuba ikubita ikwerekejeho umugongo, umuheto, cyangwa se inkuba ikubita ikwerekejeho umugongo, umuheto. Ino karahari na Kongo karahari, ifaranga. Inzu yanjye nayisakariye ku nkingi imwe, icyobo. Karisimbi irahongotse, igisate cy'umutsima. Kamanutse kibarangura no hasi kati nkaba nzasubirayo ndakambura data. Agatonyanga k'imvura. Karaguza indwi katagira n'imwe, agasuzi. Kera imbere kakirabura inyuma kagatona ibwami, cyangwa se kera imbere kakirabura inyuma kagatona ibwami, igitoki. Kirisha amazuru, umuvuba. Ndaguteruye ndakwesa urahindukira urandeba, ubunyereri. Ngatake ngatature ngashimire ubwiza kameze, inyenyeri. Ngira imbehe nyinshi ariko nkabura icyo ndiraho, ibiganza. Ngira inka nyisasira amahina nkayorosa andi, cyangwa se ngira inka nkayisasira amahina nkayorosa andi, ururimi. Ni njye muzindutsi wa cyane nasanze umuzimu yicariye akaguru, inkware. Nubatse urugo hejuru y'urupfu, ubwato hejuru y'ikiyaga. Ruvudukana imbaraga rukavumera rutagira amahembe, imodoka. Zishotse zitendeje zikuka ziteye hejuru, abavomyi. Mfite abakobwa benshi ariko uwapfuye ijisho muri bo yabatanze gusabwa, inopfu. Ni njye muzindutsi wa cyane hari aho nasanze umuzimu yiyunamiye, umutego. Ni njye muzindutsi wa cyane nasanze umuzimu yicariye ukuguru, inkware. Ni njye muzindutsi wa cyane hari aho nasanze umuzimu yikoreye inyama, isake ifite ibirokoroko. Ko so na nyoko bameze uruhara, inzoga z'ibwami zizikorerwa nande? Igihaza. Byumva uhore, umusuzi wa so. Nyoko si ukuninya arahurutura, akayunguruzo. Nyirabugenge n'ubugenge bwayo, inka gucurika icebe ntimene amata. Nyirabugenge n'ubugenge bwayo, inkoko gucutsa itagira amabere. Nyirabugenge n'ubugenge bwayo, inzoka kugenda itagira amaguru. Nyirabugenge n'ubugenge bwayo, inka kuba umukara igakamwa yera. Karadundaraye akabyindi k'umushumba. Cyasamye kitaryana, ikiryango Mfite inka 12, iyo inyota inyishe mfata imwe nkayica umutwe nkayinywa amaraso. Ikaziye ya Pirimusi. Ni mugufi nahina so, icyanzu. Icwende ryanjye ribaye kure mba ngukoreyemo ukwezi. Mugongo mugari mpekera abana, uburiri. Ni njye muzindutsi wa cyande nasanzeho umukecuru yunamye, umwumba w'insina. Mpagaze mu Rwanda ndeba mu mahanga, televiziyo. Nagutera inyamaswa ugendesha amaguru ane mu gitondo, amaguru abiri saa sita n'amaguru atatu nimugoroba. Umuntu. Nkubise urushyi rurumira, ibara ry'inka. Nyangufi arasekura uburo, fundi mu murama. Inka yanjye nyikama igaramye, umuvure. Abana b'umwami bicaye ku ntebe imwe, intoki z'ikiganza. Inka yimira mu ibondo ikabyarira mu rubavu, ikigori. Nyuze mu rutoki abasirikare baramfata, ibishokoro. Abana banjye bambaye ibisa by'ibitambaro, imyambi y'ikibiriti. Mpagaze inyuma nibonamo imbere, kwirebera mu kirahure. Abana banjye bikwije impundu bose, imirizo y'imbeba. Irabyataraye ikibyindi cy'umushumba, irabyataraye icyubahiro cy'umucuzi. Nkiza ibyo bitoki bya so binsaba inyama, ibibabi by'ibonobono. Mama shenge umwana w'uruhinja. Ibuguti ibuguti impyisi ibugutira umupfu. Ibuguti ibuguti ihene ibugutira amatovu. Ndagiye ku manga, Imana nibishaka nzacyura. Umugore utwite utera urupfu duseka kuko wanduza sida. Igira hino nshuti ikiringiti. Hakurya ni urwererane, hakurya ni urwererane, ururabo rw'ikawa. Hakurya ni urwererane, hakurwa ni urwererane, ururabo rw'amashaza. Ko data na so bamize uruhara, inzogo z'ibwami zikorerwa na bande? Igihaza. Kwigerezaho yikoreye ibyo atazi umubare, umusatsi ku mutwe. Akababaje umugabo kamurenza impinga, ifaranga. Kati parara papa, kati pa, ifaranga ku meza. Nshinze umwenda asakara icyobo. Tagarika amahembe ntitwamenya izo nyoko yakowe, imigara y'iminyinya. Tagarika amahembe ntitwamenya izo nyoko yakowe, ibiti by'ikawa. Narazindutse mbona inzira y'umukara, kaburimbo. Ni iki cyatanze umuzungu kwambara karuvate? Ikiyoni. Cyasanye kitaryana, ikiryango cy'inzu. Ko tuvuka ku muntu umwe ntiduse, umuzungu n'umwirabura. Ujya kurasa inkuba ararandama, kwatsa mu ziko. Umugenzi urara ugenda, umugezi. Mutumbajuru wa Rujugira, umwumba w'insina. Agapira kagera i Roma, ibaruwa. Nicaye iwanjye nzenguruka isi yose, televiziyo. Mfite inkwi zanjye zumye ariko nazicana ntizake, amahembe y'inka. Ayiii ayiii, umukobwa ubonye iwabo hashya. Igiti gikwira isi yose, ijambo rya.